Wiriwe, amazina ni Fiona, basa Champions Junior. Kongeye gushima ababyeyi baduha abana murakoze kandi turenda kubibutsa ko twakinguye amashuri yatangiye nyine nk'ukuntu mubizi turava kuri nasare mpaka ku cya karindwi school fees zacu rwose zirashobotse turabakiriye kandi turabakunda turanabanezererwa rwose iyo muduhaye abana kandi murabizi nyine ishuri ryacu rifata neza abana igihe mumaze mwigishiriza hano turenda no kubibutsa mutebutse abana leta yarakinguye murakoze.